urumva bivugwa ko afatiwe mu 900 ku kwezi mu kipe ya Police FC ku mwanya wa 9 niyo nzima Olivier ibihumbi 900 nawe mutyaba muzamiru kinira ikipe ya Kiyovu Sport miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda buri kwezi usenye imana Dani w'ikipe ya Police nawe ni miliyoni imwe y'amafaranga y'u Rwanda Mani Shimwe Jabel muri Apele FC miliyoni imwe n'ibihumbi 200 ku kwezi Hakizimana Muhajir miliyoni imwe n'ibihumbi 300 muri Police mu mwaka umwe yayisinyiye ariza ku mwanya wa gatanu ku mwanya wa kane ni Muhire Kevin miliyoni imwe n'ibihumbi 500 ku kwezi muri Rayon Sport Ramin Moro miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda myugariro w'ikipe ya Isdo Kigali Emmanuel Okwi tayizamo umugande kinira ikipe ya Kiyovu miliyoni 3 ku kwezi kabuhari rero ni Jacques Tuyisenge ku mwanya wa mbere miliyoni 3,500 buri kwezi ubwo nubushakashatsi agaragara ni kuyacu pa raporo ya David ya nivo yacu ni wayagiranya nahandi yego ariko paraporo ya ni yacu abantu bashaka kubibona gutya ariko muri football utwo no dufaranga duke mwisi y'umupira of course ani wacu muri Primus National League gusa standard ubundi igihana burya nibyo abantu bahembwa kubera ko nubunda aho tuvugiraho harimo n'abari mu madorari 200 hano mu Rwanda cyane na madorari 100 nibyo nkubwira so noneho rero buriya wabonye ubushobozi ligi ikagira amafaranga ikagira abasponsors batandukanye ugakoresha uburyo bwose bushoboka ku buryo nk'uwanyuma muri championnat yanyu ashobora kuba hembwa nk'ibihumbi kamvuge 400 ugasanga nk'izo miliyoni 3 uvuga miliyoni enye miliyoni 5 zirahembwa wenda zirahembwa nk'abakinnyi bagere wenda nko ku ijana urumva kalite mu wa mujyana burya kalite ijyana n'icyo muhemba ya yeah. Hey, buri umuntu aba ati nge ndi rutahiza mu nyine urampa ngahe kugira ngo nze numubwira ko ufite bibiri rero kubwira ati bibiri hari abandi barutahiza mu babyo nge sinzi hano kuri uyu mugabane mu rwego rw'abakinnyi nako kwisi uko ligi yawe ihemba niyo standard y'abakinnyi ubona ano harabarutahiza mu baba hari ushobora kubwira ati nyurampe bihere urampe bihumbi 600 ku kwezi urabyumva nanye nkugaransi bitego 25 muri iyo ligi yanyu kandi akabitsinda none kimwe nuko ari rutahiza muhereza amadorari 500 no kugaransi bitego bitiyo 5 muri champion ukalite ijyana n'icyo uhemba gusa nyine nibwo bushobozi bwa champion yacu kugeza yeah. Nibwo bushobozi bwa champion yacu nibwo buhari ya abantu rero barayibona ni twayashize mu manyarwanda nuga benshi baba bivugwa ko ari mu madorari ariko na manyarwanda n'ubundi reka nkwibwiriza ukuri mwisi y'umupira nuko twiseringa mu buryo buri chip 900 ze namafaranga muri ruhago ni make cyane nuyazana mu buzima busanzwe ku mukozi usanzwe n'imirimo ya ndi itandukanye yoyoyo na amafaranga menshi cyane nakongeraho cyane mu Rwanda mu buzima bwacu busanzwe abafite za masters abari kuri niveau ya doctorat inaha iwacu mu gihugu bayabona n'imbarwa usanga babarizwaho nabo urwego rwa doctorat ugasanga umuntu ari muri miliyoni imwe ngo n'ibihumbi 200 ugasanga hano n'ubu ngubu urebe nyirango ntaga ari ubushakashatsi nakoze ariko nshobora no kubona ukurikije ndavuga level ya y'ubuzima twubamo n'ibiki byose buriya urabona nka Kenya usanga nka middle class yaba ariyo nini cyane ifite amafaranga menshi urumva ntibabuze nabo bakire babo benshi ariko middle class ubona ari itwaye igihugu urumva so ahangahe wacu simbizi ntekereza ko nta middle class nini cyane irimo buriya
ntago mu Rwanda dukize buriya tu usanga ni sexy umubone yafite niyindi yitirirwa ko yafite ntayo ebe bihugu abaturage barakize barakize bafite amafaranga za Tanzania even na za Uganda fite amafaranga za Kongo izo barayafite so biyenewe biterwa nangira no bibuko bimeze bafite ukuntu abo abanyamibare babibara gusa nakubwiraga nyine nkugo ko kuko nkaha ngahe wacu mu Rwanda ushobora guzanga section y'abakozi yitako dukora urumva kwijana jari gushobora gusanga tutagera no kuri 60% kwijana bahembwe 400,000 300 akoze mwene ni turwasa mwa abiye 200 200 niyo muhayene naho nge nakubwira gugiye nko kujanisha abitwa ko tujya ku kazi abashobora kuba bageza ku 400,000 ni nka pourcentage ya kangahe urabona ufitemo na 20% ego ko wapi ibyo bintu mu byihorere ibyo ni bibi so niki kikwereka rero level ya ntuza ano mafaranga nyine ugiye kureba niyo mpamvu usanga sometimes bakubwira ngo ni menshi ariko ni menshi par rapport yuko hano imbere mu gihugu mwe mubayo kurundi ruhande niko bimeze aba batrete babona amafaranga usanga no hiryo nayo kwisi bakubwira ngo ni menshi kwera ko kazi kabo kari hariye bafatwa nk'aba expert n'aba consultant erega nakazi gadakorwa na buri muntu nakazi gadakorwa na buri muntu sesa niyo mpamvu niyo mpamvu mu curanze rurangiranwa bamuzana nk'ano mu gihugu ugasanga bamukubisa 100,000 by'amadolari nziwe kutacuranga ko na undi muntu uzazana abantu 10,000 muri arena none urumva numu expert cyane kuko ari abatari benshi yurebya n'amafaranga aya mafaranga ushaka kudangaje ukavuga ngo ni menshi ni menshi se par rapport yakoreraga muri Angola nta kintu kirimo Angola yari mu 16,000 ushobora gusanga umukinyi Emmanuel Okwi ushobora gusanga buretse muri Uganda aya ngayo muri Kiyovu ariyo macya koreye kuva yakina ruhago kuva yakina ruhago abaye umunyamwuga ni make ntabwo amera koreya Ramini Moro muri Yanga niba izi miliyoni 2 arizo simbizi muri Yanga hano naho ni make par rapport yabonaga muhire Keve nine niyo mpamvu aseti birenge ni make par rapport yabonaga muri Misiri bakubwira ko yageraga muri 5 nyine bwo niba yagerutse hano nyine ni hano nabafatayo urumva namuhagire ko wagarutse aha nyine wataye yabarabu nyine naje ariko ni wa police so ice Kigali ndabona hari asaze police ni wa police n'uwo police ariko nka Jaberi kuri level ya pera hakubera ko atari yanaje ubwo nyine nayo ikizi n'abantu banamenya nuko biragoye kumenya ko aba bantu hagire nuza kuturenganya tuba twarwanye tugashakisha ibishoboka byose kuko nyine kontra iri confidentiel biragoye kugira ngo bimenye ariko nubundi ugiye kureba ni hariya hafi baba ari aho ngaho hafi bari abenshi gusa nka ba Jacques kuko biba byaravuzwe cyane bawuki abarayo ngayo aya rero ni amafaranga ushobora kuri 190,000 ku mwatrete ukina mu kicuro cya mbere mu ikipe ishakira igikombe ni make nta kintu kirimo akiro kirimo babigarukagaho mu kinyinga kuko ntubona 190,000 190,000 uyu witwa akafata ubunda yangaya muri match nyirihwanye na prime hano mu karere tugezaho prime ejo twabigarukaga prime tugezaho prime mu ikipe nka Stoke Kigali gira mu madolari 200 sinzi ni ubu byumva none se ndi gukinye match ejo ejo twumvaga ko nk'ino match ya classico ni bivugwa ku ikipe ya PSG yageze kuri prime ya madolari 500 Lyon Sport yageraga muri 350 nicyo ko ubunda none ntagara amafaranga n'iki kirimo hano namafaranga ariko ku rundi ruhande naha makipe kuko hari uwakubwira ati ni menshi se barayakura hehe naha makipe gushaka hakura amafaranga kuko birashoboka ni standard birashoboka ni level umva mumenye gukoresha ibishoboka byose ku mbuga zanyu ahantu hose muri uko mwabona amafaranga mbonye mukanya nka kanari rimo gusinyana na Itensel nyine espace yo kumakabutura nta kintu bayikoreshaga makipe menshi ni dirisa nk'iriya ya Lyon Sport bashobora kuguha miliyoni 10 kuko ari ugutangira cyangwa bakaguhereka bakaguhereza miliyoni 20 ni mu gutangira ariko si ubusanzwe muri sezo iyo espace ya Itensel yakoraga iki ntacyo yakora nta kintu yakoraga ni ugukoresha rero ahantu hose hashoboka kugira ngo namwe mubone amafaranga munabone uko munakurura kuko aya mafaranga nk'uru rutonde kugira ngo urusharinze nko muri kano karere umukinnyi mwiza wese wo mu karere yakubwira ati sinshaka kujya gukina mu Rwanda kuko nta kintu kiriyo nkuko bimeze
niba ari abakinnyi babiri bashobora guhembwa $3,000 by'amadolari ahubwo hari n'ikindi twibagiye muri Tanzania ushobora sanga ari nk'abakinnyi nk'ijana mbo nyine Jari naba bakinnyi ubona bitwa ngo ni ba Manuel Kwi nuko tubibonera abo bita ba Lamine Moro buriyo hari izindi incentives utakwandika baba baremerewe urugero match w'ukinnyi mu gatsinda nubwo ikipe tuba twashyiriyeho prime y'amadolari 200 wowe ni 400 n'urwo rugero baba bafite kontra zabo zihariye kugira ngo mwako gusinyira muri iyi league urumva uragomba no kumucumbikira n'ese muri amafaranga ya kuramo ya apartment uramucumbikira ruhago irahenda abana bari n'utubaza iyi ni net salary ni net nicyo kintu ruhago irahenda niyo mpamvu abantu bari bakwiye kumenya yuko ikeneye niyo planning nziza kubera ko standard uyihaye nicyo nayiguha nimukomeza kubitobanga mukabijugunyamo ko mwijugunye ubwo nyine nabyo birabahereza uwo musaruro nakubwiye ngo it's all about standards uburyo mubyubaka agaciro mubihaye uburyo mugiye kubiha ubuyobozi buzima uburyo mugiye gutuma bibaruhago urumva iki niki iyi ni sector ifite amafaranga menshi yakubakira hano mu gihugu abantu benshi kumirwa umukinnyi umwe ashobora gukora difference hano muri iki gihugu mukumirwa umwe yageze ku rwego ruzima cyane byo urumva n'ese ubwo ngubwo niba uburere bubiri butegereza gahunda ya leta ngo zaje kubaka ibitaro umukinnyi aza kubaka ibitaro bine mu gihugu kimwe ibitaro bine kandi guko amafaranga yashyize ku ruhande avuga ati ku izina ryanjye basi nka Sidike Nsengi yumva wakinnye ruhago mu ikipe ikicuro cya mbere muri Espagne muri Turukiya muri he urabizi mu rwego rwo kwitura ngiye kubaka ibitaro bine mu burere bune kuri we n'amafaranga yo ku ruhande asanzwe kubera ubwa atlete gusa ariko ugasanga tuye turaho turakinisha ikintu cyitwa ngo ni football kubera iki ni brand mu gihugu hano iwacu itari protected na gatoya iminwa h'amazi na buri muntu wese ubonetse ya birasaba imbaraga nyinshi kuri abo bawurimo muri rusange wa mugani ko kurebye no mishahara yabaho atlete bacu yigiranyije kuri abaturanyi bacu toto cyane atagira nurebye hariya amaziru ngo avuge ngo karabaye nta kabaye hano urumva harimo nabandi bari barabyibeshyeho kera ndabazi b'inshuti zacu bamwe hari nk'abasirikare b'inshuti nge niyiziye ambwiraga rimwe na rimwe kera ati ngo yakoshaho ngo nk'abari abagihinga bahembwa gutyo amafaranga gute ngiye ntayabona nyine yobozi naka kazi kihariye ye na expert ye ntagari buri muntu signing kwinjirayo babihariye niyo mpamvu bahembwa nabo byihariye mu rusange ya nabonye wewe tuwajeje